umugoroba mwiza bakunze ibigitaramo nyarwanda kuri Contact FM. Ni ngombwa ko abantu batarama ku mugoroba kugira ngo baganire ku byiza by'igihugu cyacu, iby'amateka twibutsa cyane cyane ibyo umuco mwiza wa Kinyarwanda wagakuru n'inkuru za mukuru tuvana ku bitekerezo abakurambere baraza abanyarwanda. Umuco ni wo nkingi y'umunyagihugu mwiza. Ikindi umuntu yabibutsa nuko ururimi nyarwanda, ururimi rwacu, ari ikigega gihunitsemo ibiranga umuco, ari byo imihango, imiziririzo, imigenzo, imibereho ya rubanda n'ibindi. Ikindi umuntu atatsimba ahubwo yatsimbararaho nuko mu gutarama ku mugoroba nk'aya masaha ariho abantu bahura, hagakosorwa ibibi, hagashimwa ibyiza, abantu baseka basusurutse, basoma agasururu, amahavu n'ibindi. Abakuru kandi bagahanura abato, abato nabo batozwa kutaba gito. Igitaramo nyarwanda kuri Contact FM mugitegurwa kandi mukakigezwaho na Dadido Maximo mwicira mitari. Ndumbi ngejari ngeya, zana
ntangiye nibyuka ntareke urumbe shami nashibutse icyo kivi nicyawe umbuhariye kucyusa mwana wanjye uzaba ingenzi zase nanjye urenze usumbye ndabigusabye niba gusiga mbizi uramenye inganzo yacu cyoye ku banyu ryohe muri hamije wange guhanukira Chuti duteramanye kuri mugoroba mwe mwese muteze amatwi igiteramo nyarwanda kuri Contact FM 89 nibice 7 nimugire amahoro ese mwiriwe mute aho ngaho iwanyu mu gutangira rero igiteramo cyacu chuti duteramanye mwiyumviye iyo ndirimbo yitwa ikivi ya Rugamba Cipriani na Masimbi na Makombe bakaba aribo badutangiriye igiteramo cyacu nyarwanda kuri uyu mugoroba Rugamba Cipriani na Masimbi na Makombe bati cya kivi nateruye kirananiye ndikamata ngo nyuse ngasusumira ndumva intege ari nkeya zananiye nkibyuka ndarekeye ati urumve shami nashibutse icyo kivi nicyawe ati ubu ngubu nguhariye kucyusa mwana wanjye uzaba ingenzi uzase nanjye urenzeho nsumbye ndabigusabye bagakomeza bagira bati niba ndi umubumbyi rya bumba nakunze ujye unyaruka ubumbireho imishinga y'inkono n'ibibindi usoze ibyanjye kandi uterura ibyawe mwana wanjye gitunganya utwaza uramare icyo kivi iyo ndirimbo rero ikivi irimo ubutumwa bwiza cyane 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 hari nkaho avuga ati niba ndi umuhinzi umenye imirima yose mukabande cyangwa se imusozi hose urahatabirane ubwira usoze ibyanjye kandi uterura ibyawe mwana wanjye gitunganya utwaza uramare icyo kivi ati niba ndi mu matungo uyakenure udatuza ugira inka nyanka cyangwa amagufi meza uramenyere urwuri usoze ibyanjye kandi uterura ibyawe mwana wanjye gitunganya utwaza uramare icyo kivi Rugamba Cipriani agakomeza nitorero rye Amasimbi na Makombe bati niba mba mu ruganda nirirwa nshuri ibyuma yucukura ubutare maze butwike ubuvugute uvuganye nyundo usoze ibyanjye kandi uterura ibyawe mwana wanjye gituganya utwaza uramara icyo kivi niba gusiga mbizi uramenye inganzo yacu jya uyikabanya ujye uhimba ibihamije wange guhanukira usoze ibyanjye kandi uterura ibyawe mwana wanjye gituganya utwaza uramara icyo kivi niba kandi nge ndi ntore uramenyere umubyimba wikunde ujye ukubanya inka cyane wivuge uvuna sambwe usoze ibyanjye kandi uterura ibyawe mwana wanjye gituganya utwaza uramare icyo kivi chuti dutaramanye kuri uyu mugoroba mwe mwese muteze amatwi mukundi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 nibice 7 igisobanuro cy'indirimbo ni ubutumwa bugenewe ababyiruka
iyi ndirimbo rero ikivi ya Rugamba Cipriani n'amasimbi n'amakombe n'umurage umubyeyi araga umwana we ngo azakomere ku murimo yakoraga niba umwuga nyine ni wa mwuga umutunze umukujije none aburaze uwo yibarutse ni umuco mwiza ni indirimbo ibwirwa abanyarwanda bose uwavuga rero ubuhanga bwa Rugamba Cipriani ntago yabuvuga ngo aburangize n'ikimenyimenyi murumva yuko mu ino ndirimbo Rugamba yishyira mu bumwe agakoresha cyane nge muri ngenga ya mbere arakoresha rero imvugo y'ababumbyi abahinzi aborozi abacuzi abasizi n'iyintore ihamiriza uwakomeza rero kuganira ku bya Rugamba Cipriani nkuko mbivuga ntago nabivuga ngo mbirangize gusa nyine nkanga mu ino ndirimbo ikivi no gusa nyine nkwakubyaye akaba yavuga nka cya gisigo cya Nyakayonga ka Musare ati ukwibyara gutera ababyeyi neza no kugenza rero nk'umubyeyi wawe ugasoza ibyo yatangiye akaba nyiratabarutse atabirangije noneho rero ugatangira ibyawe byose rero ni ukubikorana ubupfura umwete ubwenge n'ubunyangamugayo n'umurage mwiza amaginga yara rero kubera nyine ikibazo binakiterambere ntabwo umuntu avuga yuko abana wenda babyiruka bagifata imyuga y'ababyeyi babo yabo wenda mu buhinzi mu bworozi mu bucuzi mu buvuzi bwa gihanga harimo byinshi bitandukanye gusa nyine twusa kuri ino ndirimbo ikivi ya Rugamba Cipriani ni byiza bana ni byiza banyarwanda mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kusa koko ikivi cy'umurage mwiza kusa ikivi cy'umuco mwiza kusa ikivi dukunda igihugu kusa ikivi mu bikorwa byiza bya buri munsi muri makeya ni ibintu byoroshye cyane icyangombwa no kugira urukundo n'ubushake nshuti tutaramanye kuri mugoroba uyu munsi turataramana twumva nyine na zimwe mu ndirimbo z'abahanzi b'abanyarwanda nk'uko bisanzwe mu gitaramo cyacu niyo mpamvu rero kugira ngo tuganire kugira ngo aya masaha koko dutege amatwi yanganzo bwa buhanga bw'abahanga b'abanyarwanda bashaka nyine gutera nyine ikivi mu cya gihanga ngomijana n'abandi n'abandi reka dukomeze turirimba tuti mwiriwe neza rugina baririmba n'indekwe indirimbo dukesha muyango kubibero iyo ngororo y'ubutware bwe
ko ntari namutunganiye kigabo wiriwe neza rugina waririmba ndewe wiriwe neza ruzinga n'ubugabo ati ndagukeje ku mana y'uriyenzi waramutse ati mwiriwe neza rugina baririmba n'indekwe ati nshuti nziza mu gitaramo namukundiye guhiga ngo ubucuti bwe n'intwari bwacumbitse ku bugavu agakomeza aririmba avuga ati mwiriwe neza rugina baririmba uwo nguwo nta wundi n'indekwe nshuti dutaramanye kuri mugoroba ugiye rero mu nganzo mu kuva mu buvanganzo nyarwanda by'umwihariko mu kuva nyine muri ya nganzo y'ubuhanzi bw'abanyarwanda usanga koko harimo ya magambo meza cya kinyarwanda cyiza twakwiye gukunda muri kino gihe kandi tukakirata tukagiha agaciro kugira ngo nyine bizabe koko rwa ruhererekane rwa muco mwiza nyarwanda ndakakagozi kabugingo njya nkunda kuvuga kabuza u Rwanda gucika ntikazatandukane na busa iyo rero urebye u Rwanda rwiza rwa Gasabo kugeza nyine magingo aya uravuga tuse kugira ngo rujye kumera gutya byagenze gute ni ukubera rero ubutwari bw'abanyarwanda benshi tutavuga amazina bahane yuko igihugu cyacu cyatera imbere kandi koko cyaba cyiza umuntu agakomeza nyine kukivuga no kucyamamaza no kukirata mu mpuza mahanga njya nkunda kuvuga nti nyamuneka reka dukunde umuco wacu dukunde igihugu cyacu kugira ngo tuzasaze tumeze nyine nka cya gisabo gisavanya abanyarwanda ibyo rero tuzabigeraho nshuti dutaramanye nitwemera tukanywa umunyana tukire batoya kuko nyine icyo gihe tuzasazana itoto irindi ibanga rya mbere ntarindi tujye dukunda kuvuga tuti ijambo rya mukuru riturwa ishashi nyamuneka twegere abantu bakuru kuko nibyabigega bihunitsemo ibyiza byinshi birata igihugu cyacu kandi twemera yuko tuzabyiruramo nyine indabyo nziza nshuti dutaramanye kuri mugoroba mwe mwese dutaramanye mujya mwumva ngo Ruganzu Ndori mukumva uwitwa Robwa uwo ngo nyine akaba nawe yaramamaye mu gihe nyine yemeye nyine gupfira igihugu cye tukavuga bandabaga tukavuga n'abandi benshi cyane ibyo byose rero nta kindi burya kereketse nyine rwa rukundo bwa butware kwa kwihangana no kwemera nyine kwitangira abandi nshuti dutaramanye kuri mukorova nti rero mu gukomeza igitaramo cyanyu kandi cyacu reka mbacira umugani mbabimvuze umugani hanyuma azasange ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu habayeho umugabo bukeye abyara umwana w'umukobwa amwita Nyankima umukobwa baramurera arakura arasabwa bamushyingira umugabo witwa Uwimana Zahaye umukobwa rero ntiyajyaga ahagarara yiberaga mu gisavu Uwimana Zahaye yaratunze inka agaturana n'abandi bagabo Nyankima agatera abandi bagabo amatsiko kuko nyine atageraga hanze abandi bakamenya ko mu rugo rw'Uwimana Zahaye hari umugore ariko ntagaragare bati abagore bacu urababona wawe ko tutamubona abahehe nuko umunsi umwe bajya inama bagurira umugabo ngo azagende ahagarare ku musozi nuko rero ahamagara umugore w'Imana Zahaye avuga ko imfizi ya se yishe w'Imana Zahaye ko imutsinze ku nkombe y'uruzi umugabo aragenda ahamagara umugore amubwira ko imfizi ya se yishe umugabo we umugore abwira sebukwe ngo najye kureba w'Imana Zahaye aho imfizi yamutsinze ku nkombe y'uruzi sebukwe aramusubiza ngo najyeyo ari we ujya kureba umugabo we nuko ageze ku ruzi asanga umugabo we ari ntacyo aniha ati wambeshye iki nuko umugore atangira kugenda avuga ngo ureba iri zuba wanyirijeho data atararinyirijeho mama nawe atarabigenje gutyo arinda agera nyine muhira ageze muhira asanga cya gisabo yabagamo bagihishe
nuko nyine ashyira intebe mu rugo asubira kuvuga ati yewe w'Imana zahaye ureba iri zuba wanyirijeho data atarinyirijeho mama atarinyirijeho yewe w'Imana zahaye uko nyine abivuga uko nguko intebe ikarigita nuko arongera intebe ayitereka ku irembo arahamagara ati yewe w'Imana zahaye ureba iri zuba wanyirijeho mama na data batararinyijeho yewe w'Imana zahaye noneho ararigita sebukwe aratanguranwa amuha ishyo ry'inka na nyirabukwe amuha irindi umugore arakunda aguma imusozi nange rero nti sinjye wahera hahera umugani Chuti dutaramanye kuri mugoroba mwe mwese muteza amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 nibice 7 igitaramo cyacu cyo kuri mugoroba kiraza kurangwa nibigendanye nibirebana n'inka nkuko muzi yuko nyine inka mu muco wacu wa kinyarwanda ifite nyine amateka menshi cyane tuvuze wenda kubyerekeye gutunga tukagira kuvuga kubyerekeye impano tukavuga bwa bukwe bwacu bwa kinyarwanda tuvuga kubyerekeye nyine ibitero by'ingabo tukavuga ya mashyo tukavuga nibindi byinshi cyane birebana nyine n'inka nta bivuga kuko ngo abirangize igitaramo cyacu rero cyo kuri mugoroba kiraza kurangwa nibigendanye nyine cyangwa se nibirebana n'inka inka mu muco wacu nyarwanda mbere yuko tuganira rero kubirebana n'inka reka tumaze nanone dutaramane na Rugamba Cipriani mu ndirimbo ye yise ijana rya bisangwa iyo ndirimbo nayo ikaba ivuga nyine ibyerekeye inka Thank you.
kuitizu hawe Mihi wihana chani Java huli gari chaha Ugude wini michara Ugu kawini zichaka rero Rugamba Cipriani n'Amasimbi n'Amakombe mu ndirimbo yabo ijana rya bisangwa baririmbaga rero bagira bati uminka nkizo uhabandi abana bavuka iwacu uminka zice igikumba zibe ikimenyetso kunkunda ne kuzumva ubwo rukundi umbi nka zikomanya ihembe umizi itari inshamahendo ziteretse imfizi inka nziza zisanzu nk'ijana rya bisangwa ati ndaguha ndaguha inyamibwa ndaguha inyubahiro nziza ndaguha indamutsa niyayo ndaguha yera umubiri hose numushibuka w'umuhozi urebe iryo hogoza ry'inka ndaba nguhojeje ayo warize utuze guhana ngo uhanike cyane waka izabisangwa umpe rero inka umpe inyambo umpe inka zera de nk'inyange inyamibwa ziziri cyasha zize nzicyure amarembo hanyuma zizave amarenga yuko nzamera ejo bundi wampese izindi z'urwunge ngo nagururwuri ntunga inka zisanzu ziruta izabisangwa ndaguha singuha isanzu kandi singuha isave ndaguha imfizi n'isumba ndaguha ruvuzo n'izayo imfizi dukesha imivanda itaza n'ivati ivuka ndaguha kandi iziteye kureshya nuko yizirenga nk'eshanu zisaga ku ijana rya bisangwa ati uminka ntungaye indeshyo ahubwo muzana indengo nanjye mpamagare ndenze maze yitayo bisangwa nimusanga ansumbye ubworo nanjye ubwo ndatuza ubwema hanyuma mureke ahabwe iry'ubwanza nzarinde nsaza ndacyuye isanzu nk'ijana rya bisangwa ati inti kubita izuhawe inki wihana cyane byavaho bibyara icyaha ahubwo ujye wirima icyara aho gukabiriza icyaka nguraririra iby'isanzu n'uwo dufitanye isano umuhanyine ibyasanze atwara imwe isaga ku ijana rya bisangwa ati rero uminka si cy'abavu ibuke nita mu cyuho ngejo utaraswa mu cyico naje rero nk'imfizi idashyama nkwamurureho abishyanga uzahanuze abahandi nubona kandi hari abahanga babona isano isumba iyo ngiyo nzareka izabisangwa iyo ndirimbo rero dukesha Rugamba Cipriani n'Amasimbi n'Amakombe irimo koko bwa bwiza bw'ikinyarwanda cyacu bwa bwiza bw'ururimi rwacu Rugamba rero yarahanitse arazimiza ngo tazimira niyo mpamvu rero tugiye no kwifashisha umuhanga Padiri Rutinduka Laurent kugira ngo nawe atugeze ku byerekeye nyine ibisobanuro by'iyo ndirimbo ati rero harimo amagambo akomeye nyine mu mvugo y'abasizi gusobanura rero iyi ndirimbo ntago byoroshye ni kimwe rero na ntaye akanigi kanje cyangwa se agaca kabiciye n'izindi zikomeye ziba zifite nyine imbarutso y'inganzo akenshi ibizwi gusa na nyirayo nabo nyine yagibwiye hari igihe rero umuntu atitonze utamenya neza icyo Rugamba yashatse kuvuga cyangwa se ngo ukamutwerera wenda ibyo atigeze anatekereza iyi ndirimbo rero ijana rya bisangwa ihimbitse neza kandi amagambo arimo
agende nyine ku mazina y'inka nkuko nababwiye yuko uyu mugoroba tuganira ku byerekeye nibirebana n'inka. Bamwe bagiye bibaza uriya Bisangwa uwariwe, abandi bakibaza uwamusabaga inka uwariwe, arasaba zingahe, arazisabira iki, arazisabira he, ese koko ni inka asaba cyangwa Rugamba hari icyo wenda yashatse kuvuga noneho akabivuga abigenura? Kuki se usaba yigereranya na Bisangwa akaba ashaka nyine gutunga inka nk'izi? Byose rero bisaba kwitonderwa. Ahangara rero icyo twavuga cyakunze wenda no kujijisha abantu n'amagambo akomeye y'indirimbo, harimo amagambo atamenyerewe mu Kinyarwanda. Urugero ni nko guca igikumba, incamahendo, inka zisanzu, umushibuka, isave, isumba, indengo, ubwanza, kwirima icyara, icyababo, gushyama, ishyanga n'andi menshi. Umuntu rero yakwibaza niba amazina y'inka atangwa wenda hano nta kindi gisobanuro nayo ahishe. Urugero wenda nk'umuhozi, inyamibwa, inyubahiro, indamutsa n'andi. Harimo Ikinyarwanda gikomeye, harimo kandi n'isubirajwi n'isubirajambo. Nshuti dutaramanye kuri mugoroba, mbere nyine yo gushakisha ibisobanuro by'indirimbo, reka wenda tubanze twerekane ko Rugamba ari umusizi. Ariko nk'uko twabivuze wenda mu ntangiriro tuganira ku byerekeye bimwe mu bisobanuro by'indirimbo za Rugamba, dukesha nyine Padiri Rutinduka Loha no mu gitabo cye yanditse akacyita Rugamba Cipriani, umuhanzi w'umuhanga. Igitabo rero ntabwo wenda umuntu yakibanzaho, gusa ikigaragara muri indirimbo n'amagambo ahamagarana ku ijambo ryo hejuru rihamagara nyine irikurikiyeho cyangwa se iryo ribangikanye. Padiri Rutinduka Loha mu gitabo cyanditse yise nyine Rugamba Cipriani, umuhanzi w'umuhanga, ati ni ijambo ryo hejuru, noneho imigemo ivugitse kimwe ngo ikagenda ihamagarana. Mu mvugo rero y'abasizi byitwa isubirajwi n'isubirajambo. Urugero wenda umuntu yatanga muri no ndirimbo ati umpe inka zikomanya ihembe, umpe nyine izitari inshamahendo, umushibuka w'umuhozi, ryohogoza ry'inka ndaba nguhojeje, utuze guhana nguhanike cyane, nzicyura amarembo zizaba amarenga, urwunge urwuri, isanzu Bisangwa, isanzu isafe, imfizi dukesha imivanda itaza nivata yivuka. Ibi rero byose ni ibyerekana koko ko Rugamba yarazi neza injyana y'amagambo, ku buryo nyine ijambo rihamagara irikurikiye cyangwa se iryo hejuru rigahamagara iryo hasi, akaba rero ari amagambo atoranyije neza, ntihagire nyine iriti nyito yaryo, igitekerezo kigakomeza kugira nyine ireme. Tuvuze rero ku byerekeye umuco wo kugabana inka, ahangaha biragaragara ko turi mu muco wa Kinyarwanda wo kugabana inka, ariko ni abantu babiri baganira. Niho rero umuhanzi yabishatse. Bamwe bati ni umubyeyi ushaka kugabira umwana we, noneho uwo mwana akaba amusaba inka zisumba iz'umuturanyi. Abandi bati sibyo, sibyo ngibyo ni ubusobanure. Ati rero ubutumwa bw'indirimbo ni ikiganiro bagiranye n'inyigisho tugomba gukuramo bikaduha nyine isomo. Tuganiriye nshuti dutaramanye kuri mugoroba, nkuko nababwiye uko uyu munsi tuganira ku birebana n'inka, Rugamba aragira ati umpe inka nk'izo uha abandi, umpe kandi nyinshi zice igikumba. Ni ukuvuga ngo inka zisanganyije urwuri n'ishyo ni inka nyinshi, uzimpe rero ne kuzarwara ubworo, umpe inka nyinshi zikomanye ihembe, ni ukuvuga inka nziza z'ubwoko zidakwirwa mu rugo kuko nyine ari nyinshi, kandi nyine zirabe zirimo imfizi izatuma zororoka, ziraba ariko zitari nyine izitwa inshamahendo, ni ukuvuga nyine izo umuntu ahabwa kubera ko yacacuye cyane, ugomba nyine kuzimugabira. Nshuti dutaramanye kuri uyu mugoroba, nk'uko nyine nababwiye yuko tuganira ku birebana n'inka, mukaya nti inshamahendo, guca amahendo cyangwa se guca amahendo bitewe n'akarere akanaka uburyo bivuga, si ijambo ryoroshye kuribonera igisobanuro, ariko umuntu aciririje byaba nko gucacura, guhendahenda, kwinginga, ariko ufite nyine ikindi usobanuro. Urugero mu mvugo y'abasizi mu kirere, umugani wa Padiri Rutinduka Loha, hari agacu gaca amahendo, ni ukuvuga ngo agacu keza kitambika mu kirere kabwiriza abantu ko imvura igiye kugwa.
cyangwa se ko uwo munsi wenda hari bube umucyo. Izo nka rero z'inshamahendo nk'uko babivuga ntago ari nka zirimo guhakirizwa guhendahenda ngo hatu umuntu aba wenda yanazigucyurira, si nka z'ikimwaro n'agasuzuguru, zirabe nyine ari nka zisanzu inka koko nk'iryo shyo rya bisangwa. Umugabira rero aramubwira izari bumushye ko ari nziza, ni ukuvuga nyine iryo hogoza ry'inka ngo atuze guhana ahanika cyane. Aramusaba rero inyamibwa ziziri cyasha nziza z'urwunge maze ngo yagure urwuri. Kungura rero cyangwa se kwagura urwuri ni igihe ziba zibaye nyinshi ukazishakira aho zirisha hahagije, kuko aho wari ufite zahabyiganiraga zitahakwirwa. Ni inka nyinshi rero undati rero singuye isanzu, ni ukuvuga inka nyinshi zisesuye urugo wigengaho ariko zisumbye ubushobozi bwawe. Aramuha rero iziteye uko areshya ati ntukwiye izirenga, undi ati umpe inka ariko ntungaye indeshyo, ahubwo muzane indengo mpamagare ndenze. Ntabwo rero bisangwa andusha ubworo, ni ukuvuga ko atarembye kundusha. Undi nawe aramukosora ati inti, ni ukuvuga ngo oya have witera amahane kubita izo hawe bitabyara icyaha, wiririra byinshi jya witsinda. N'uwo rero dufitanye isano ngo muha ibyo asanze atanteyeho intugunda. Igice cya nyuma rero cy'iyi ndirimbo ni ikiganiro, kuko nyine arangiza ashimira ati umpe inka si icy'ababo, si itegeko ry'imiryango y'ikene wabo. Wibuke ko nita mu cyuho ngo atazaca muri humye ukahagwa. Nanjye rero nirukana abasabirizi batesha umutwe gusabiriza cyane, kandi byitwa nyine gusega. Ni bibi rero ntibigaragara neza. Arakomeza mu yandi magambo atariko nanjye ngufatiye runini. Cuti dutaramanye kuri uyu mugoroba, mwa mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89.7. Dukomeza tuganira ku byerekeye nyine isomo riri muri iyi ndirimbo, indirimbo ijana rya bisangwa. Dukomeza tunaganiraho ikaza no kutugeza ku byerekeye amashyo n'ibindi nyine birebana n'amazina y'inka, nk'uko navuze ku uyu munsi tuganira ku byerekeye ibirebana n'inka. Reka tubanze nanone dutaramane na Rugamba Cyprian mu ndirimbo yise Inkubito y'Icyeza. Dushengeye turirimba twese duhimba. Twambariye gucura cya kivi cy'abakambwe, muze twizihirwe batura twimikuye umuco wacu tutazava rucika. Muzane inkubito y'Icyeza n'ishyaka ry'amarere twitabire imihigo. Dushengeye turirimba twese duhimba, turi ingeri ingero zabaye zizurwananiza, twambariye gutura cya kivi cy'abakambwe. Nibuka aho mwavutse, nibuke n'uwo babyaye umurage wabahaye. Muzane inkubito y'Icyeza n'ishyaka ry'amarere twitabire imihigo. Dushengeye turirimba twese duhimba, turi ingeri ingero zabaye zizurwananiza, twambariye gutura cya kivi cy'abakambwe. Nibuke n'abashokamba munyibukira bakwiye cyangwa basabahizi. Muzane inkubito y'Icyeza n'ishyaka ry'amarere twitabire imihigo. Dushengeye turirimba twese duhimba, turi ingeri ingero zabaye zizurwananiza, twambariye gucura cya kivi cy'abakambwe.
ni chaka ni amarele twita imihigo dushengeye turimba twese duhimba Twambariye gutura cya kibi cy'abakambwe Niwute nabari hafi Muze musa nabarinda ninde nabaganizi Muza ni nkubito icyeza n'ishyaka ry'amarere twitabiri imihigo Dushengeye turimba twese duhimba Turindeye ingero zabaye zizurwanya miza Twambariye gutura cya kibi cy'abakambwe Muze sebashoza mihigo Icheza ni shaka ya marele tuitahiri migo Nshenye yetu imba tuese duima Turi njei Inge uzawa izi zurba na miza Tukwa mbali ya kutsura cha chivicha waka Bati dushengeye turirimba twese duhimbawe bati turi ingeri ingeruza bahizi z'urwanamizi bati twambariye gutsura cya kivi cy'abakambwe ntabivuga se nshuti dutaramanye ni byiza ko twusa koko ibyiza abakurambere batangije byiza biranga umuco wacu nyarwanda dukomeza rero tuganira ku byerekeye nyine indirimbo ijana rya bisangwa gusaba ntago ari bibi kubigira umwuga ukabibeshwaho no gusabiriza nibyo wenda rugamba yamagana hari rero ugusaba icyo nyine ukeneye ariko gusaba ukageza naho usaba iby'ikirenga nibyo kwamaganwa muri indirimbo rero harimo ikiganiro cyusaba n'usabwa Usaba rero aratangira ati uminka nkizo uhabandi aririgeranya navu mu yandi magambo ati kuberako wagabiye bariya ziriya kandi zingana kuriya bariko nanjye ungenzereza icyambere rero rugamba arerekana ko umuntu agabira uwashatse umuguye ku mutima kirazira rero kwigereranya nabandi arakomeza ati bibi kimenyetso ko unkunda ati ndaguha ihogoza ry'inka mbe nguhojeje ari kutuze kwaka izabisangwa uwo rero ni wa muco mwiza wa muco wo guhana inka bakongera bati guhana inka n'abageni rugamba ati umpe inyambo nziza ndetse uzampeta n'izindi maze ntunge ndushe bisangwa isomo rero riri mu gika cya kane n'icya gatandatu ati ndaguha iziteye ukureshya undi arakomeza ati ntungaye indeshyo urumva ko usaba nyine arimo kwihagararaho akomeza nyine gusabiriza Isomo rero rihari ni nanjye ngabira mu yandi magambo ati dore nanjye nita ku cyuho ngo ejo utaraswa mu cyico nakugiriye neza none nanjye ngororera ku gitero cya gatandatu baramusaba gukubita izahawe kandi ngo ye guhana cyane mu yandi magambo ngo nanyurwe na duketwe bati rero jya wirima icyara ni ukuvuga kwirya icyara jya witsinda aho gukabiriza icyaka ubundi rero icyaka nkuko mubizi ni inyota itewe n'izuba ryinshi aha rero ni icyaka cyo gutunga ibintu no gukomera kuririra iby'isanzu n'ikosa aha rero niho rugamba yerekanira koko ko ari umuhanga kandi koko ko ari umusizi w'igihangange yatangira rero avuga inka z'isanzu none aravuha ibintu murumva rero yuko bitakiri inka aha rero ni inyigisho atanga ati no dufitanye isano mugabira ibyo usanze mu yandi magambo ati tuza marira kuko na mwene wacu muha ibyo mfite atwara imwe none wowe uje usaba izikirenga sibyo rero isubireho ati rero naje nk'imfizi idashyama no kuvuga ko aje ari mucyura buhoro murumva rero yuko aho ngaho ni nko kuvuga yuko uza gusaba rero agomba kugenza buhoro
gushyama cyangwa se gushyama bitewe n'akarere akanaka ni igihe nk'imfizi ibishaka kurwana n'indi ikivuga maze rero ikerekana ibigwi byayo iyereka ko irusha imbaraga ko rero yayishwanyaguza mu kanya gato ni nko rero kwitegura kurwana ariko unatera ubwoba kufite nyine imbaraga z'ikirenga aha rero usaba wese agomba gucisha make ntagomba gutera ubwoba cuti dutaramanye kuri mugoroba iyi ndirimbo irimo impanuro nyinshi cyane ikindi kandi ni ukuvuga ngo umusizi yasiga yahanga yari mu nganzo avuye mu buvanganzo araririmba hanyuma agashaka icyo yitirira indirimbo ye cyangwa se ijambo rye noneho bikamugeza nyine kucyo ashaka kuvuga ahanga arumva yuko nkuko nabasezeranyije yuko tuganira ku byerekeye inka reka tubanze tunaganire ku byerekeye nyine iyo ndirimbo mwumva yuko n'uburyo inka ifite akamaro kanini mu muco wacu nyarwanda kimwe kandi yuko kera kandi n'ubu ngubu abakuru bayikuraho impanuro iyo ndirimbo rero ijana rya Bisangwa ya Rugamba Cipriani n'itorero rye Amasimbi n'Amakombe ikuyemo byiza byinshi koko by'impanuro nk'uko nyine mwumva yuko inka umuntu ashobora kwikuraho inganzo nini cyane dukomeje rero tuti kuririra iby'isanzu n'ikosa aha rero niho Rugamba yerekanira koko kari umuhanga yatangiye rero avuga inka z'isanzu none aravuha ibintu ntibikiri inka aha rero n'inyigisho aduhaye Rugamba nanone ni nko kuvuga ati umuntu ugize neza aragororerwa umukozi aragororerwa umwana mu rugo ahabwa umurage ariko nanone nyiri ibintu ni ugena nyine uko umuntu areshya akandi akwiye nyine nko guhabwa ari wenda usaba afite amategeko amugenga arutanga nawe nuko ikindi kandi mu yindirimbo harimo isomo ryiza arutanga nuhabwa bose nibashyire mu gaciro hakurikijwe nyine urukundo n'umuco mwiza usabwa atange usaba ahabwe ariko nawe yo gusaba iby'ikirenga cyangwa asabe atera ubwoba buri kintu rero n'urugero rwacyo twamagane wenda akarengane no gutonesha ngo wenda abandi baburiremo kandi bose ari abana b'igihugu ikindi twavuga ku byerekeye nyine wenda ino ndirimbo ya Rugamba imiryango nihane inka n'abageni ibigero byose byishime ngubwo rero ubutumwa bwa Rugamba muri iyi ndirimbo cuti dutaramanye kuri mugoroba mbere yuko dukomeza tuganira nyine n'ibirebana n'inka aho tuza kuganira byimazeho ku bigero by'inka kuva nyine ivutse tukaza no kugera ku byerekeye nyine amashyo y'inka uko kera yitwaga n'ibindi no kubisobanura nyine by'inka reka tubanze tunataramane no mu ndirimbo indirimbo rero ngenda mbayitiramo ni nk'indirimbo zimwe nyine za Rugamba Cipriani n'Amasimbi n'Amakombe kuko ibisobanuro dutanga kuri mugoroba nk'uko nabasezeranyije kurebana n'inka nibijyanye n'indirimbo ya Rugamba Cipriani ijana rya Bisangwa hamwe kandi n'ibisobanuro dukesha Padiri Rutinduka Laura mu gitabo cyanditse akacyita Rugamba Cipriani umuhanzi w'umuhanga niyo mpamvu rero tuye gukomeza kumva indirimbo ya Rugamba Cipriani indirimbo iza kuduha nyine umuhamagaro kugira ngo tubashe kuganira ku birebana nyine n'inka iyo ndirimbo rero nta yindi yitwa Imenagitero Imenagitero twagirukanye n'impanga Imenagitero twajyaranyuriza Yeah.
bati twabyaranye uburisa, twabyaranye ubuheta, tunabyarana n'ubuheture zatabaye hanyuma kugira ngo turwanire ishyaka ishyanga. Ngwiyo nkumburwa ntigaruka, kandi koko nta nubwo ijya ikubana. Birumvikana nyine nshuti dutaramanye kuri mugoroba ntajya kubana koko iyakubye itabaru. Nshuti dutaramanye kuri mugoroba, mwe mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice 7. Igitaramo mutegurirwa kandi mugezwaho
na Dadi do Maximo mwicira mitari nkuko rero nayibasezeranyije nshuti dutaramanye turaganira kubirebana nyine n'inka reka rero tuvuge kubyerekeye umuco wo gutanga inka umuco wo gutanga inka wasesekaye mu Rwanda kuva kera inka rero yarakunzwe yinjiswa mu muco wacu wa Kinyarwanda no kuvuga imico y'imibanire y'abantu mu miryango yabo mu bucuti busanzwe ku giti cy'umuntu mu ngabo no mu mibanire isanzwe y'igihugu n'ikindi ahangaha icyo nababwira nshuti dutaramanye kuri uyu mugoroba kuva ku bami bakera kuri Gihanga ngomijana mu mwaka y'igihumbi na 1991 kugera ku gihumbi n'ijana na 1924 kugeza kuri Kigeri wa kane Rwabugiri no kuvuga mu 1853 kugeza mu 1895 mu Rwanda haba harabaruwe amashyo y'inka arenga ijana buri shyo rero rikaba rifite amateka atandukanye n'ayirindi no kuvuga ko inka ifite ijambo rikomeye mu muco wacu ni nayo mpamvu rero nshuti dutaramanye yaba se urubyiruko namwe mushesha akanguhe umuntu yabakangurira gukunda gusoma no gukunda nyine kugira amatsiko ku byabaye mu gihugu cyacu ni cya gitaramo cyacu rero ni na wa muco wacu wa Kinyarwanda ibyinshi rero mubisanga mu bitabo mateka byaranze byanditswe n'abanyarwanda rimwe na rimwe nyine muragomba no gushishoza kuko usanga bimwe bitandukanye tuganiye ku byekeye nyine ibirebana nk'inka nk'uko nawoze mbivuga tuyitangira tuvuze ku ijambo ubworo ubworo rero rifite ibisobanuro bibiri icya mbere ni ubukene bukabije ariko buje nyine nyuma yo gutunga warabanje wenda ugatunga ukagira ubukungu ukanywa n'amata ukamererwa neza nyuma nyine iyo zishize ugatindahara ukamererwa nabi bikakurwaza nibwo rero bagira bati kanaka yarwaye ubworo ni indwara rero itewe nuko avuze nyine ibyo yarafite ariko bivugwa wenda kwahoze yaratunze inka abantu niyo babonye wenda umuntu wari uburwaye ahimbutse akongera gutunga nibwo bavuga bati koko ubworo budakira nubwo ikirenge icyo rero wenda akaba nacyo gisobanuro cya kabiri cy'ijambo ubworo ni hagati mu kirenge hagati nyine y'igitsitsino n'amano urugero wagira uti wa mwana ihwa ryamushinze mu bworo bw'ikirenge riracengera none bamujyanye kwa muganga kuri baga tuvuze rero ku byerekeye inka n'amagambo amwe namwe nyine afite inkomoko ku byerekeye inka atujyana nyine muri rwa rurimi rwacu rw'ikinyarwanda dukomeje nanone rero tuganira tuti turondore ubwoko bw'imfizi zo mu Rwanda rwo hambere nkuko rero nabasezeranyije yuko tuganira kubirebana n'inka dukurikije uko zabaga zisa tukavuga tuti wenda ruhogo rugaju rutare rukara ruvuso rusa rusengo rugondo rusine rujuju rugina na rubamba usibye nyine izo mfizi turondoye muri yumvira yuko mbivuze nkurikije nyine ubwoko bwinshi bw'imfizi ariko nkurikije amabara yazo ahangaha rero mashaka kuvuga ati rukara rw'umuboko cyangwa se rutanga rugondo rwizagiriza cyangwa se rugondo rw'ingwe tukavuga tuti runya umuyenzi se dukomeje gukoresha ru byo kuvuga nyine imfizi ubwo byaba nyine ruyenzi umweru bikaba imfizi y'urwero cyangwa se y'umweru tukavuga inyombya bikaba runyombya tukavuga ikibibi bikaba rubibi cyangwa se imfizi y'ikibibi cyangwa se y'urubibi tukavuga ubugondo bw'ikirara cyangwa se bw'ikirara bikurikije nyine akarere akanaka ubwo nyine bikaba rugondo rw'ikirara cyangwa se rw'ikirara bitewe n'akarere akanaka muri ayo mazina kandi y'imfizi dushobora kuvuga tuti amasera bikaba imfizi y'amasera rimwe na rimwe kandi inka usanga bagenda nyine baziha amazina dukurikije wenda ibyo dusanga ku birebana n'amahamba bitewe nyine n'urukundo cyangwa se bitewe n'ibigwi by'iyo nka hari nk'ijambo tuvuga tuti isafi tukaba naryo turisobanura kubera yuko rimwe cyangwa se bimwe nk'uko nawoze mbivuga bigaragara ku birebana n'inka usanga bigira nyine uruhererekane mu rurimi rwacu rwa Kinyarwanda isave iryo jambo riri mu magambo akomeye tubona mu Kinyarwanda cyo hambere ubu gisa nyine n'ikitagikoreshwa inka y'isave rero ni inka y'uruberera ni ukuvuga itabyara hari rero ubwo irinda ikima ariko ntifate hari rero n'indi itanarinda rwose imfizi ntizirirwe zikebuka
Kugira ngo rero byumvikane, twifashishije igitabo cya Padiri Rutinduka Laura yanditse yise Rugamba Cipriani umuhanzi w'umuhanga. Ati kugira ngo byumvikane, umworozi ashobora kubwira abandi bantu agira ati: iyi nka yanjye ndabona yarabaye isave, ndayigurisha nyiguremo izambyarira amashyo menshi. Wanyarukira no mu gitero ijana rya bisangwa cya Rugamba Cipriani n'amasimbi n'amakombe. Ahavuga ati singuha isave, bivuga ndaguha inka nzima nziza itari ingumba cyangwa se y'uruberera, singuha rero itazakubyarira izindi. Dusobanure yuko ingumba n'isave bitandukanye. Ubugumba bufata inka yabyaye nibura rimwe, itarigeze ibyara na rimwe, niyo nyine iba ari isave. Cuti dutaramanye kuri mugoroba, nkuko nababwiye yuko tuganira ku byerekeye nyine ibirebana n'inka, hari n'imigani myinshi inka nyine itangaho inkomoko. Ushobora kuvuga uti ntazibana zidakomanya amahembe, ni ukuvuga ko nta bantu babana mu rugo batagira nyine icyo bapfubiranaho. Birasanzwe rero ko abantu babana nk'uko inka ziba zegeranye, bararakaranya nta rwango, ariko nyine bakanyuzamo bagatongana bapfuye utuntu tumwe na tumwe. Murumva rero yuko inka mu muco wacu wa Kinyarwanda yari ifite nyine iburiro, amarenga n'ibindi byinshi nyine biyikomokaho. Tugarutse ku ndirimbo ya Rugamba Cipriani, kuko nyine n'uwo mugani abivugamo. Ntago rero yashatse kuvuga yuko wenda ari birebana n'iyo nka cyangwa se ngo avuge ibyerekeye nyine uwo mugani, ahubwo yashatse kuvuga inka nyinshi ziremye ishyo. Tugarutse rero ku magambo tujyana twifashisha dutanga nyine n'ibisobanuro ku bifitanye isano n'inka. Mu ndirimbo ijana rya bisangwa ya Rugamba Cipriani twumvisemo ijambo isanzu. Ntiryoroshye rero kwibonera inyito, gusa riva nyine ku nshinga gusanza, byaza gutanga gusanzura. Inka rero zisanzu, mu mvugo isanzwe zaba ari inka zisanzure, ni ukuvuga nyine inkumuntu yigengaho yisanzuraho zaje nyine zimusanga azikabiwe cyangwa se azibonye ku bundi buryo bunyuze mu mucyo. Zaba kandi ari inka zigandaje mu rugo, ni imvugo rero y'abasizi. Si inka ariko zingererwa, nyirazo aba zifiteho nyine ubuzare busesuye. Aha ni inka ze bwite afiteho ububasha, ntawe nyine aziburana nawe, ariko nyinshi cyane zikirenga bisobanura ko yaba atunze ari nkwenda nk'umuherwe, nizo nyine arimo gusaba. Mbere yuko dukomeza tuganira nyine n'ibifitanye isano n'inka n'ibyo nyine inka itangaho umusaruro, umukamo n'ibindi, reka tubanze tunataramane no mu ndirimbo. Umuhanzikazi yararirimbye avuga ati: reka tukuririmbe igihugu cyiza kiruta irindi ribagisa. Ubu rero nta wundi ni Cecile Kayirebwa mu ndirimbo ye Iribagiza. Ryingabe ryingabe kwiye sogera rwanda ubyiruye ibyiza izihirwe neza ubaye ikirenga tambi neza ubaye imanzi se manzi we haneka cyane w'impundu ntahazuziganya manzi we itoshi nga mubyishongo ibyo washinzwe tukuririmbe gihugu cyiza gisumbe ibindi ribagiza Rwanda urimbanye urimbanye urunyenyeri mbere utari kibahaye urwango mijana
ukufite intwari zagirira u Rwanda akamaro nari gitangaza impano yikoreye ndowari ngoma ehebyiri ngo zirasubirana zikaburusiyizi rusabetse ubutwari muze turihimburwa rusobe rwihinyabutatu ya gihanga ibagiza ryingabe ryingabe ikwiye iyo ndirimbo yitwa Iribagiza tukaba tuyikesha Cecile Kayirebwa mu ijwi rye ryiza cyane rihanitse nyine riduhamagara koko gukunda u Rwanda igihugu cyacu cyiza ati Rwanda urimbanye urunyenyeri ese koko sibyo mwitegereze namwe igihugu cyanyu hirya no hino murebe ukuntu koko turimbanye urunyenyeri Cecile Kayirebwa mu ijwi rye ryiza cyane ati mberukere kibaye rwangomijana ati rwose ukwiye kandi koko ufite n'intwari izo ntware kandi rero ngo zikaba zaranagiriye koko u Rwanda akamaro twagaruka rero ku buhanzi bw'ubuhanga bwa Rugamba ni byiza koko ko twusa cya kivi abakurambere nyine badusigiye kirebana nawo murage mwiza na muco mwiza w'igihugu cyacu cy'u Rwanda rwiza nyine rwa Gasabo Chuti dutaramanye kuri mugoroba mwe mwese muteza amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 nibice 7 tugaruka tuganira kubirebana nyine n'inka muzi yuko impu ziva ku nka nyine arizo babambamo ingoma ahangaha wavuga rero ibirebana n'ingoma ntago tukabivuga ngo tubirangize kuko nabyo bifite amateka menshi cyane mu gihugu cyacu gusa icyumwe wenda yababwiraho kubirebana n'amakondera nkuko nayimaze kuvuga nyine izo ngoma hari ingoma zerekeza amakondera nazo z'urubwoko bubiri hakaba hariyo bita ingaravu ni ingoma rero irangaye mu ndiba bayifashisha kugira ngo ibe nk'indanguramajwi ngo amakondera yandi arangire hari n'indi bita ruharage nayo ni ingoma nyine y'umurishyo usa n'ucuriza ngo ujyane n'amakondera yitwa rero ruharage kuko iba yometseho uruhu rw'imparage gusa umuntu atandukiriye gatoya kugira ngo abicishe amatsiko y'ibindi tuzaganiraho mu minsi iri imbere hari nk'ikintu bita ngo ni amakwaya cyangwa se amakwaya bitewe n'akarere akanaka akaba yo ari amakondera avuga atagira ayakira nk'insengo abavuza rero amakondera bitwa abakondera cyangwa se abajinja kuko amakondera yavuye ibujinja amakondera rero cyangwa se abakondera b'ibwami bo bitwaga amagondo hari rero nababitaga abagondo hari byinshi rero mu muco wacu tuzaganiraho mu minsi iri imbere tuvuga ku byerekeye nyine incurangane ikanka umurangi n'ibindi bindi urugunda n'amakondera muri rusange twigarukire rero nshuti dutaramanye kuri mugoroba kwibyo tugenderaho kuri mugoroba nyine birebana n'ibifitanye isano n'inka reka tuvuge tuti inyambo ni ngombwa rero gusobanura rino jambo zari inka nziza cyane zabaga mu Rwanda zikaba nazo zari zigabanyijemo ibice bibiri zimwe zitwaga ibihogo akaba arizo bwite z'i Rwanda izindi zitwaga amagaju zabaga nyine zikomoka mu bahima bo mu ndorwa izi rero z'amagaju zaje mu Rwanda mu minyago y'ibitero byabaye ku ngoma za kera mu magaju naho habagamo ubushyo bwitwa umuhozi nkaba kandi nanabibutsa yuko iryo jambo twaribonye no mu ndirimbo ijana rya bisangwa indirimbo ya Rugamba Cipriani umuhozi rero mbere y'ingoma ya Gahindiro witwaga umuhama n'ukuvuga ikintu cy'umwimerere kitavanze urugero inzoga y'umuhama nitarimo amazi yandi idafunguye abandi bati mberenge
Inyambo rero z'umuhama zashyizweho n'umwami Mibambwe wa kabiri Gisanura, umwami rero Yuhi wa kane Gahindiro mu 1746 kugira nyine ku mpera y'ingoma ye mu 1802 niwe wahinduye iryo zina azita Umuhozi, azishinga nyine Abashakamba. Nk'uko rero navuze ngitangira ko tuganira kurebana nyine n'inka n'ibifitanye nyine isano n'inka muri rusange, hari amwe mu magambo menshi dukura nyine ku nka cyangwa se anagaragara no mu Kinyarwanda cyacu. Tuti uko kwivuga kw'imfizi yashyamye irafuha cyane iraha yisihinga n'umujinya mwinshi, babyita rero kwivuga amabango. Hirya no hino mu gihugu cyacu nabyo bakabyita ngo ni ukwivuga amabango. Dukomeje rero tuganira, icyo bishaka kuvuga ni ukuvuga nyine uwo mwuka uyisohoka mu muhogo nayo igahamyaho icuriza ijwi irihanika cyane isa nyine n'itongana n'indi mfizi iri kure. Iba rero irata ubugavu, wagira uti ruvuzo yacu iyo imaze gushyama yivuga amabango umunani. Padiri Rutinduka Lohana we mu gitabo yanditse yise Rugamba Sipiriyani umuhanzi umuhanga, ati imfizi yivuga amabango menshi arenze atanu iba ari imfizi y'ubukombi. Hari rero n'izigera muri 12, ariko ibyo ngibyo nyine ntago bisanzwe. Umuhanzi ati dukumbure ab'inka zaraye, naho wowe nyine waraye. Ati ab'inka zaraye zirabira n'inyana zazo. Ati waraye Rugamba mugabo wananiye abagambanyi. Nujya rero kuvuga inka ngo ubanze iminyura ya Rwantanga, iminyura ya Rwantanga n'inturire ya Nteganyabahizi. Nshuti dutaramanye kuri uyu mugoroba, uwo muhanzi nta wundi ni Uwera Florida mu ndirimbo ye Imyoma. Oh,
Kubera Florida mu ndirimbo ye imyomati naho rwose zaraharaye ngo inka zirabira n'inyana zaso ati rero mushumba uragiye inyana umubarize umucyamo w'amabuye iyo zihigirana ati zari zikutse bugwampiswi ndivugira rero amareve amarembo magari inka zagacinya atarivugira amatamu n'inka zimanzi ya mwiza ati arivugira ingaju n'inka zimparirwa kubarusha ati ndivugira ibihogo n'inka zindatirwa bahizi inka yacu rero n'umukara runyagira induru n'umukara inyamibwa mu bakobwa izirusha impuhwe iyo rero rugamba ruteye yonsa ebyiri ati rero bagore b'amagaju mukumbure twimarirungu musubiza amaboko inyuma mugaruze rugondo rwa byano zose nteranije n'inka z'uwacu igikaka cuti dutaramanye kuri mugoroba bamwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice 7 igitaramo mutegurirwa kandi mugezweho na Dadi do Maximo mwicira mitari tuti rero reka twivugire indi mvugo ijyanye n'iby'inka izina n'igisobanuro inka y'impogazi ni inka ikamwa yagiraho igateka byo kubura nyina mata ariko ku buryo butunguranye muti inka y'igihamu nibyara igahita ibura mata cyangwa se igakamwa duke cyane inka y'umuhuvu ni inka itagira mata rwose irabyara ariko ntikamwe birenze nyine kuba igihamu inka y'isugi ni inka itarapfushije na rimwe inka y'inumbiri ni inka nini ndende ngari mu nda y'igikwerere koko hari rero n'abayita inumbi inka rero y'ubusuri ni inka yapfushije niho bavuga ko inka ikamwa ubusuri cyangwa se amata y'ubusuri ni amata nyine ngo yapfushije inka y'ingumba ni inka yabaye uruberera imaze nyine kubyara rimwe ihita nyine irekeraho iba itarongeye kubyara inka y'igisibe cyangwa se y'igisibe cyangwa se y'igisibe bitewe nyine n'akarere akanaka uburyo nyine babivuka ni inka yazibye amabere ikimara kubyara ibura amata hari rero n'abayita nabo igihama inka y'ubusoko cyangwa se y'ubusoko cyangwa y'ubusoko bitewe n'akarere akanaka nyuma yo kuganira n'abantu hirya no hino wumva babivuga nyine uburyo butandukanye ni inka rero ikamwa bigoranye kuko inshunzi zayo zireba inyuma mu mararo baravuga bati rero iyi nka ikamwa ubusoko cyangwa se ubusoko cyangwa ubusoko bitewe nyine n'imvugo yo hirya no hino uburyo babivuga tuti rero inka y'icyusa nitaha ivumera ishaka iyayo bikizihiza beneyo akenshi rero iyo nka y'umugwi mwiza igira amata menshi kandi ikamenya bene urugo inka rero z'icyusa zabaga iz'ubwoko bwiza dukomeje tuganira ku byerekeye nyine bimwe inka yagiye isiga mu mateka y'igihugu cyacu ndashaka kubabwira yuko uko amashyo y'inka yagiye ashyirwaho mu Rwanda rwo hambere kuva ku mwami Gihanga kugera nyine kuri Kigeli wa kane Rwabugiri ingoma z'abami ducishirije mu myaka kuva ku mwami Gihanga kugeza kuri Mibambwe wa kabiri ni ukuvuga amashyo y'inka yo muri icyo gihe mu mwaka w'1691 n'igihumbi 642 amashyo y'inka yariho hariho nk'ubitaga nyine insanga imirishyo ibirayi ishya y'iziremera inka i Rwanda angina indorero ingondo ingoma ya mbere n'umuhozi akaba nyina ruko nguko bazitaga ayashyizweho rero ku ngoma ya Yuhi wa gatatu Mazimpaka mu 1642 n'igihumbi 1675 mu mashyo y'inka rero yo muri icyo gihe hari bitaga impundu za mbere imitagoma sinenda akaganda intagegerwa inzisa nyahenga agafubira imizi ibinda ya mbere amareme ya mbere izikwiye Yuhi nizo bitaga itiru hakazaho nanone ingoma z'abami dukicije nyine ku mwaka w'1675 n'1708 izashyizweho ku bwa Kirima wa kabiri Rujugira harizo bitaga imisugi iza mbere nyine inyangamuteyi imikara y'inyangamuteyi inyubahiro nyamumbe imisagara inkondera akarema ibyiza indamutsa imvugo urubavu abazatsinda imbariro
akabira inkomane uburenga uruhango ubutendere inturire inyenge izo ngizo nyine akaba ari zagijeho kuva ku mwaka w'igihumbi kimwe magana atandatu mirongo irindwi na gatanu n'igihumbi magana arindwi n'umunani kuva mu gihumbi kimwe magana arindwi n'umunani kugera ku gihumbi magana arindwi mirongo ine na rimwe amashyo y'inka yariho muri icyo gihe hari nk'iyo bitaga nyine ingoma kabiri ishya kabiri ubuhoro rukazire umuriro rimwe imisugi y'insanga amarebe kabiri inka buzima niboye inkungu imikara ibitare by'ingumba umunigo amabuye mpawe ubushobora bwa mbere amahame impeta imiyange inyamaswa impara rwarema imikara ya zeba iminyoha izimanye n'ubutenderi kabiri hakaba rero n'izashyizweho ku bwa Yuhi wa kane Gahindiro ni ukuvuga mu gihumbi kimwe magana arindwi mirongo ine na kabiri gusa umuntu akaba yavuga ko byagezaga mu gihumbi magana inani na kabiri ariko nabyo umuntu akaba atabihagazeho neza kuko urebye nyine mu bitabo by'amateka usanga ingoma ya Yuhi wa kane Gahindiro abenshi bayirangiriza mu gihumbi magana inani na kabiri abandi nabo bakongeraho gusa nyine twigarukiye ku byerekeye ubushyo bw'inka bwariho icyo gihe hari nk'izo bitaga urwenzo ibinanira uruyenzi impomamunwa abarerwa uruhitambazi impundu kabiri izogeye imikara kabiri ingeyo ikunge ubushobora kabiri uburirima igihima impara kabiri ibitare by'impara inyenyeri igikwiye inturire kabiri urwanamiza akaganda kishya imiseke sindora kagari urweru ingoma gatatu imikara y'amahame ngunguje ibishongore ibinyenyeri ibinda kabiri umuriro kabiri n'imirama izashyizweho ku ngoma ya Mutara wa kabiri Rwogera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani na kabiri kugeza mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo itanu na gatatu mu mashyo rero y'inka muri icyo gihe harimo inyangamutsindo ya mbere indirikirwa urukerereza ibyemera indoha abicinyamundende abayange n'inyangamutsindo ya kabiri tuganiriye rero ku byerekeye nyine izashyizweho ku bwa Kigeli wa kane Rwabugiri mu gihumbi kimwe magana inani mirongo itanu na gatatu n'igihumbi magana inani mirongo icyenda na gatanu nk'uko tubisanga mu gitabo Padiri Rutinduka Loha yanditse ati Rugamba Sipiriyani umuhanzi w'umuhanga aravuga yuko inka rero ubushyo bw'inka bwariho ku ngoma ya Kigeli wa kane Rwabugiri hari izo bitaga irya Mukama indahinduka urugaga ibitare by'inyarubuye impima ingaju zisakara ingaju z'igasabo ingaju z'irwamarava ingaju z'igiseke ubukeye ndusha abandi imisugi ya ngaru y'inka ingave umuvumbi imisugi ya gatatu y'irubona insanga zo kwijwi n'insanga z'imusange nshuti duteramanye kuri mugoroba mwe mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice birindwi uhaganira ku byerekeye nyine ibirebana n'inka ifitanye isano n'inka nibyo inka nyine iduciramo amarenga na rya sano ryayo mu muco nyarwanda ntago twabivuga ngo tubirangize ubutaha rero mu gitaramo cyacu tuzaganira ku byerekeye nyine ibigero by'inka kuva ivutse aho tuzasobanura tuvuga tuti umuvanda umutavu umushishe n'ibindi n'ibindi tukazakomeza kandi tuganira ku birebana n'ibyo nyine indi mvugo ijyanye n'iby'inka bikazatugeza kuri ya mashyo y'inka ariko amashyo y'inka arebana n'iby'ingabo muzi ko rero kera mu muco wacu wa kinyarwanda buri ngabo buri mutwe w'ingabo wabaga nawo nyine ufite cyane cyane n'inka n'ibyivugo by'inka bibyizihira tukazakomeza nyine tuganira muri rusange ibirebana n'imitwe y'ingabo yashyizweho duhereye nyine ku ngoma z'abami runaka ariko tutibagiwe yuko tuzakomeza no kuganira ku byerekeye nyine kuragura inkoko n'ibindi n'ibindi nshuti duteramanye kuri mugoroba mbere yuko nanone mbabwira umushyitsi tuzaba turi kumwe mu gitaramo cyacu nyarwanda ufite ubuhanga ubwimerere n'ubuharike cyane cyane mu magambo ye meza avuga ibyerekeye nyine imvugo irebana n'inka ibyivugo by'inka ibisigo wenda tuti n'aya mahamba reka tubanze tunataramane no mu ndirimbo hanyuma tugaruke atwibwira anatubwira nyine kimwe mu byivugo by'inka tuzakomerezaho nyine mu gitaramo cyacu cy'ubutaha nshuti rero dutaramanye kuri mugoroba
umuhanzi nawe ati ngabo ikandagira ibiti bigaturika amabuye agatutubikana akavuga ngo ifite amabere atunga abashumba kwishyamba ngabagore basiganiye kugemura akongera nanone akavuga ati mushumba ntukarare inkongoro kandi nayo mukobwa ntukihebe irembo rizagobora aje rero nta yandi ni ya mahamba tumaze iminsi dukunda nyine no kumva kuri Contact FM 89.7 ayo mahamba rero akubiye ku izina ry'inka umuhanzi yise indangamirwa reka twumve rero iyo ndangamirwa ngabo ikandagira ibiti bigaturika amabuye agatutubikana ndangamirwa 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 yabaganwa baganda zikukanya magana bagaba bayivuganira n'umubera birori ngaba we ngaba icya bagwa mikaramya bagwa bikaremereza n'abare mu ruhimbi yaraza kabuga yonga ikinyamaganga yonga imirambi yaruko naco ko nkagoroza kwa muganga zirahavuma ngabikandagira ibiti bigaturika mabuye agatutubikana nayisanze ikinyovu ngaba we ngaba ntikinywa ntikiryamo isigaye ituzwe n'akamuka bashumbira aragwa n'akabaye kukabumbiro ka mpanda mva ngaba yica abagomera ikaramya abagabo ikaramereza n'abare mu ruhimbi zazurere rutiwe higira amabera atunga abashumba ku ishyamba abagore basiganye kugemura ngaba ngaba yica abagomera ikaramya abagabo ikaremereza n'abare mu ruhimbi ngaba yanze kunywera mu migende yo kwa mpongo ngo inkongoro zo kwa muganga zirahavoma nyiri igiti gitondo nkuri igitagazi mwiri basindagiza uwampaye shinga intege abatabizi basindagiza amagambo zindukira umuhire nyanyari yarubona urwangu ndimwe yamunikiye abakamyi n'abakamisha bakamahona ntibayihwezana ngabo zazurere rubibi rubereye ibirori intore zibereye guhamiriza mudahamagaze mpamba ingoma nziza bayihamagaje umunishiduri ivugije remeya mihigwa mu rutabo ngo ibitugu n'iby'insengo mihigo rukaba rwikubise umutana mu itaba ry'umugongo umukabura cumu yayihawe na ruhezamihigo zazurebe umurera abana impunga abazatsinda indatirwa abahinzi umurava wa rubunga zakuragira nzagucyura mabuja umve singushuka ndagushoza kandi singutaba ndagutashya sinkwaka ndakwakira uze twigendera bugenzi twigira kwa nyamugabo inka wa rwamagana iyo bakoma impunzu bakambara inyoka iyo basasira imbyeyi impagazi zikarambye iyo abakobwa bakubita agatoza ba nyina bagakubita agatwenge yeee mugore mwiza ntukarare umugabo mfizi ntukarare isumba mushumba ntukarare inkongo nawe mukobwa ntuzihebe irembo rizagobora munkaye we nkunda amagaje mfizi nkunda rusengwa mugore ntukarare umugabo mfizi ntukarare isumba mushumba ntukarare umuhondo zazurebe umujyanamba n'inka ya namba umugende arihumbye bwira rigahundagara yarayikajyaga inkoko arasa inkoko ziranaga bibarowe abaga bibaro bya mutari umutindi yarayibonye arataka aratangara ati dore ishyano umuhire yaramushubije ati si ishyano ni rumarashyaka rwa gishyika zazurebe yatasira ni nyirakigwene iyo ntarihora n'umurenzi yakabara impaka barasi yasendashaga inkandagira abashumba babigutiye abangabo rwabatsinda umva ruvuru we umva ruvuru wivugiye ku muvumba ruvuze ibyari imivandi nkurikirane za rwanda muragakura zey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 e
bagamirwa yabaganwa baganda zikubukanya magana bagaba bayivugana n'imigwi n'umubera birori umbo bwatsi ubwatsi bunyiri mpagaza nabutsanze kwa mukota kwa yahise kwa nyirakabibi mutima ukesha imana nayisanze kwa nguruve Tirwa bahizi ticu mugami ngeri ya murima Ya va mukobwa uri mu ruhimbi ntiwihebere mboriza gobora Kana kava makani na mamuja humba singuta wanda gutasha sigushuka ndagushaza singwa kamaronko ya Gwira twigenda gende Zipuge na wata zijira ni bareke kwiyahura koko nabimaniza zibaha ina naho ye warara nanone inkaseru himba nawe inkaseru gororoka we koko zaraguhimbye wangeriwe inaho inaho ye warara nanone Ingaseru himba nawe ingaseru nyuru abagabo koko zaraguhimbye wangeriwe inaho inaho ye warara nanone nimute ibitambwe dutahe ibizinzo bya muyaga tujye kugaruza rugodo rwabyana ko yazibyare imana inaho inaho ye warara nanone mbazi byari imana inka zimanutse kwa bideri koko ziri n'umudendo zizihiza inaho inaho ye warara nanone Mbani mugaruzi nyumba ngare ya rukara rwidahanga rwa yewe mushubura giya bashima nkuyo inaho inaho ye warara inanone mbaya manutsi gasenyi umva koko bayita rusesa myugariro inaho inaho ye warara inanone mbaya manutsi gatanga umva koko bayita intaramana guhiga inaho inaho ye warara inanone mbageze gitarama koko bayita intaramana guhiga inaho inaho ye warara inanone mbiya cyunyira macumu koko ni nkuba zesaniye mu bicu inaho inaho ye warara inanone mbani muteri bita mwe dutahe bizinzo bya muyaga tujye kugaruza rugondo rwabyano inaho inaho ye warara inanone mbiya cyinyumba ngare ya rukara rwidahanga rwa yewe mushumbura giya bashima nkuyo inaho inaho ye warara inanone mbageze gasenyi bayita rusesa myugariro inaho inaho ye warara inanone mbaga manutsi gatanga koko bazita intaramana guhiga inaho inaho ye warara inanone mba naho ye warara inanone inaho ye warara inanone inaho ati ngabo ikanagira ibiti bigaturika ngabagabo bayivuganira ngo barivuganira koko bakavuga bati numubera birori ngo ngabo kandi yanze kunywera muri wa mugende ngo kuko inkongoro zo kwa muganga ngo zirahavoma ngo yayisanze ikinyavu kandi koko ngabo ngo ntikirya ntikiryama kuko isigaye ngitunzwe n'akamo kabashumba ajyo rero akaba ari amahamba y'inka yitwa indangamirwa ngabo kandi Chuti dutaramanye kuri uyu mugoroba mwe mwese muteza amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM
89 n'ibice 7 nkuko nabasezeranyije yuko tujye kuganira ku byerekeye ibyivugo by'inka kandi nabyo mu magambo makeya muri studio za Contact FM 89 n'ibice 7 kuri uyu mugoroba turi kumwe n'umutumirwa nkaba rero namusaba gutangira nyine yibwira abateze amatwi igitaramo nyarwanda. Nitwa Habimana Joseph, ndi uwo mu ntara ya Gitarama, Akarere ka Ntenyo, Umurenge wa Kamusenyi, Akagari ka Gakomeye. Habimana Joseph se wavutse ryari? Navutse 85. Wavutse 85 kuvuga ngo ufite imyaka 20. Ese mu buhanga bwawe ibyo ufite nyine by'umwimerere mu gukunda umuco nyarwanda ni nk'ibiye? Nzi ibyivugo by'inka, amazina y'inka mbega muri make. Ni wowe se ubyihimbira cyangwa se ubifite wenda nk'umurage ku babyeyi bawe? Ubundi njyewe natangiye kuvuga inka ndi umwana mfite imyaka 8, nkaba narabyigishijwe na mukuru wanjye kuko yakunze kuragira anyigisha ibyivugo bikeya, cyakora nkakunda gukurikirana ibyivugo aho batanze inka nkaba ndahari mbikunda gutyo ndabikomeza. Ni ukuvuga ngo nyine iwanyu iyo habaye amakwe hirya no hino akenshi baragutumira kugira ngo ubashe nyine kuvuga inka? Barantumira, hakabaho ubwo bamvana mu rugo bakanzana inaha i Kigali nje kuvuga inka. Ni ukuvuga nyine wabigize umwuga, urabikunda? Ndabikunda cyane. Wagiyegeje se no guhimba wenda ibyawe ku byerekeye nyine ibyivugo by'inka? Narabihimbye. Ufite nk'ibyivugo bingana bite? Gereranyije byose hamwe bigeze nko mu byivugo 10 cyangwa se 12. Nshuti rero dutaramanye kuri mugoroba turi kumwe na Habimana Joseph wo mu karere ka Ntenyo, akaba agiye kudutaramira kuri uyu mugoroba mu gitaramo nyarwanda kuri Contact FM atubwira bimwe nyine mu byivugo by'inka yahimbye kandi koko bimwizihiza akenshi buri gihe. Ishe ntamate ya Rugira, intama ngirira Rutanga, mugabo udatenguye intamate, Rwagitare ndembera abahizi, n'inka y'Imana inka y'urukundo nyikunda amahindukiro, inka y'Imana imara agahinda amahembe yayo ingororangingo murashashe nzakubangurira, kana w'inkera kera kana w'inkera kera shahu ntiwandushije kuragira, naraye nturukije iryera ry'amabanga mbona inkuyu, yewe kana karagiye hakurya nanjye nkaragira hakuna, mu gitondo ze twoze ikibumbiro inka yanjye yarayanze kunywera mu ruzi ngo ingona zitazayica umukondo kandi zabyara umukangara, havutse utunyana 5 dutanguranwa gusohoka mama wanjye ariwe, ya nka yanjye musango bayijyanye yo binyagirwa kuyigura amafaranga, igeze kwa mukeri habyarira kabiri, igeze ku mukingo yacukireza kabiri, ituma kuri mukuru wayiti mawe ngo uzaze nyubakire ikirari, ikibugu cyo ku mukingo cyanze cyandambiye, ukagira ibinyamujye mu gatunga batenda ugatunga ukazatungara wangerewe, karazurazuye karazurazuye ko kwabigira ine kandi ushije kuragira, naragiye bugondo bwashyiranga bukagira umubiri wangerewe. Inka yanjye yanze kurisha mu gashyamba ka Nyamagana ngo inkurakura zitazayarikira ku isongo, itahire Rwema waragiwe, inka yanjye irakandagira ibiti bigaturika amabuye agatutu bikana, ni igitere gitebeza umukondo umukobwa yagiye kwaka indongoranya, dore inka y'ineza ni inka y'urukundo nkayikunda amahindukiro, kubangurira biruta kwicara gusa gusa. Uwavuga rero ngo nagume ntago yaba akosheje. Habimana Joseph mu karere ka Ntenyo akaba nyine ari budutaramiye kuri mugoroba mu gitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice 7. Habimana dumva wavuze ko ufite ibyivugo bigera kuri 12, ese ushora gukomeza? Nyamuneka tambuka wongere usome. Iyi ni inshongore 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 ingora abahizi mama wanjye ariwe, bayijyanye muri Kamusenyi Nyamabuye bayikubise ku ibondo itekirazira, bayihaye umubiri zirawanga ngo irashaka divayi.
Ubu rero ni Habimana Joseph mu karere ka Ntenyo, turi kumwe muri studio za Contact FM 89 n'ibice 7. Nk'uko rero natangiye mbabwira nti wabonye umunyana kiri mutoya asazana itoto, Habimana afite imyaka 20. Murumva yuko rero kugira ngo abashe gushyira ibyo bintu mu mutwe bisaba nyine gukunda umuco nyarwanda, gukunda nyine yanganzo na bya byiza byose biranga u Rwanda rwiza n'abanyarwanda bigasabo. Aha rero niho ducumbikiye nyine igitaramo cyacu cyo kuri uyu mugoroba. Gusa nyine nkaba mbabwira yuko igitaramo cyacu cy'ubutaha tuzonya nanone dutaramane na Habimana Joseph mu byivugo birambuye kandi koko birebire, aho tuzanakomeza tuganira ku byerekeye imvugo y'ibyinka. Tuzatanga ibisobanuro ku byerekeye inka y'imbata, inka y'ingwate, inka y'inkwano, inka y'indongorano, inka y'irembo n'izindi n'izindi. Bizatugeza kandi ku byerekeye nyine amazina y'ingabo zabagaho kera n'amashyo yazizirizaga ku ngoma nyine z'abami. Bizatugeza nanone ku byerekeye ya mihango, imigenzo n'imiziririzo y'abantu bazimu n'abantu bazima, aho tuzavuga ku byerekeye nyine kuragura, turagurisha inkoko. Tuvuga tuti umva mana y'u Rwanda, nyanaka azira kimwica akakivuga nyine, usanze abizira ukubigishwa, uri inkoko kazi uzinga umushwashwa, uri sake uzinga imiti yombi, wikore kigenzi usharirize igikurambere, utuze inkeyo mu rugo, utuze mu marembo, utuze mu kaga, utuze mu gihanga, uzane inyigirizi mu nzu, uhitishe urubaga urugeze mu rukiga, ushyiremo amashyogo mu biheko, uhashyire incukuzi mu mugongo, uhashyire ubuci umuhunda mugenzi, ushyiremo amahwa n'imirase, ingabo nyami uyishyiremo ubugutu n'ubugwaneza, ishyira urishyiremo urukongi, akara k'imbere yishyira ugashyiremo amahwa n'imirase, uburiri ubushyiremo uruti n'ipfundo, urinde inshiri, usanze naka azira ibyo wiraburi. Ikindi kandi niba bishoboka agutuze mu gituza, nawe umutuze mu Rwanda. Ngibyo rero ibyo tumaze kugandiraho. Turashimye mwese mwateze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM. Ni nabyo kandi tuzaganiraho uko ibihe bitaha mu gutaka umuco nyarwanda. Mu gusoza nasaba ko byaba byiza dutoje kandi tukanigisha abato ku Rwanda, kugira ngo umurage w'abakurambere uzaburuhererekane n'aka kagozi ka bugingo kabuza u Rwanda gucika kazabungwabungwa. Igitaramo nyarwanda kuri uyu mugoroba mwagiteguriwe kandi mwakigezwagaho na Dadido Maximo Mwicira Mitari. Mbifurije kunogerwa n'ibiganiro bya Contact FM. Ijoro ryiza mu Rutimana.
ushobe